Mbasuhuze bakunzi b'amateka gakondo. Uyu munsi tugiye kumvana umugani wa Maguru ya Sarwaya. Kera habayeho umugabo akitwa Maguru ya Sarwaya. Uyu Maguru ya Sarwaya akaba umuhigi mu ishyamba rya Manyinya na Maganya. Maguru uwo yahigaga imbogo n'insibika mu ishyamba rya Manyinya na Maganya. Nuko umunsi umwe aza kujya guhiga mu ishyo ry'insibika, asanga aho insibika ziryamye, maze afata insibika imwe ayica umurizo. Nuko insibika zishiduka Amaguru nawe yiruka, zimwirukaho, maze Maguru arazisiga. Nuko insibika yaciriye umurizo iramubwira iti: "Shahu Maguru, nubwo unjyaniye umurizo, shahu Maguru we, Maguru we, Maguru we, unjyaniye umurizo wanjye, Maguru we, nzigira agakoni keza uzantora. Unjyaniye umurizo wanjye, Maguru we, nzigira agacuma keza uzanjyana. Maguru we, unjyaniye umurizo wanjye, Maguru we, nzigira umukobwa mwiza uzandongora." Nuko Maguru arataha. Akigera mu rugo abitekerereza nyina. Nyina akibyumva ati: "Uramenye mwana wanjye, ejo ntuzajye guhiga." Maguru bukeye afata imbwa ze arazizirika, aragenda no muri rya shyamba rya Manyinya n'Amaganya. Nuko ageze mu ishyamba ahura n'agakoni keza, arakareba, arakitegereza, yibuka amagambo insibuka yamubwiye igira iti: "Maguru we, unjyaniye umurizo wanjye, Maguru we, nzigira agakoni keza uzantora. Unjyaniye umurizo wanjye, Maguru we, nzigira agacuma keza uzanjyana. Unjyaniye umurizo wanjye, Maguru we, nzigira agakobwa keza uzandongora." Nuko Maguru arikomereza muri rya shyamba. Yegeye imbere ahura n'agacuma keza, arakareba nako arakitegereza, yibuka amagambo insibuka yamubwiye. Maguru arikomereza muri rya shyamba. Yegeye imbere ahura n'umukobwa mwiza, aramureba, aramwitegereza, yibuka amagambo insibuka yamubwiye, ariko bimwanga mu nda. Aramufata aramurongora, ati: "Ikiba kibi, nge nzanywa umuti, nge Maguru ya Sarwaya." Nuko baragenda, bageze mu ishyamba rwagati, Maguru agiye kubona abona umukobwa ahindutse insibika. Maguru aribaza, biramuyobera, ashya ubwoba, biramuyobera. Nuko wa mukobwa aramubwira ati: "Sinakubwiye shahu Maguru we, Maguru we, Maguru we, sinakubwiye Maguru we, nzigira agakoni keza uzantora? Sinakubwiye Maguru we, sinakubwiye ko nzigira agacuma keza kandi ukazanjyana? Sinakubwiye Maguru we, nzigira umukobwa mwiza uzandongora?" Nuko Maguru muri ako kanya nibwo yahise yurira igiti. Ageze hejuru aca akababi maze aragatuma, karagenda no mu gatuza ka nyina. Nyina abibonye ati: "Umwana wanjye we!" Nibwo ahise arekura imbwa zose za Maguru, ziragenda no muri rya shyamba rya Manyinya n'Amaganya, zifata insibika zose zirazica. Nuko Maguru aramanuka arataha n'imbwa ze. Sinjye wahera, hahera umugani wa Maguru n'insibika. Bakunzi b'amateka gakondo, reka nongere mbashimire byimazeyo kubera urukundo mudahwema kugenda mutwereka. Hari abadukurikirana bibereye muri Amerika, njya mbabona, njya mbona comment, abadukurikira bari mu Rwanda, abadukurikira bari mu mpande zose zose z'isi, ndabashimiye by'umwihariko abantu bakoze subscribe, abantu bareba ibyo dukora bakabikunda, bakabisharinga kugira ngo n'abandi babyumve. Ni ukuri ndabashimiye, Imana ibahe umugisha. Ndi kurogota kuko sinarozwe. Iyo mbishaka imbere yanjye nturi umugabo uri mu itamira kuri njye. Ati: "Iyo mbishaka mba nabigize, cyangwa se nkareka abagore baguteraga bakakwica, sinkurwanire ngo ngutsindire."